Umwana wanjye umuhangike nkabibona. Kwa kubungera kwawe, uze ubungukanye amahano, ubungukanye amahano. Ninde wakubwiye yuko usubiza ibintu, ujyana amahano iwanyu? Wanyumvise? Umwana wese ni umwana ma, waretse kuvuga nawe kwa mama. Umva ngo kirarira, urarira, urarira, uri umwana wiboroga aho, wintera iseseme, wintera iseseme. Ndakubajije, ararira. Ubwo nawe ngo wabyaye, naho nugusetsa, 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 nugutera agahinda, nuguca imiryango. Nuguca imiryango. Narakubwiye, kuva nakubona sinigeze nseka. Noneho unkuyeho, noneho uranyishe. Uragerekaho umwana wanjye imisaraba, imisaraba nk'imwe ya Yezu, naba n'umwe musaraba wa Yezu. Wowe ushatse kuba umwana wanjye wuteye ukwawo kwa wonyine. Ndakubajije, ibintu ni ibiri bibiri. Umva mukobwa, umva mugore, guhera uyu munsi wa none sinzongere kugukubita amaso. Uva ahangaha ugende wowe, ujyane, ujyane, ujyane n'ayo mahano yawe n'ubundi. Ntabwo ukiri umukazana wanjye, haba na busa. Ariko ma, Imana ishobora guha umwana idafite impamvu.